avuga ko Rusesabagina icyo yashakiraga abayobozi b'u Burundi ari uko bamufasha kujya guhubu inzira zo umutwe wa mutwe wa FRN ujya ugaba ibitero mu Rwanda ukoresheje ubutaka bw'u Burundi. Ikintu hano umuntu yakwibaza no kuntu leta y'u Rwanda yaje kwinjirira uno mu pasteri byumvikana ko yari asanzwe avugana n'abantu barwanya igihugu ariko yaragambaniwe kandi yagambaniwe n'umuntu yita inshuti umuntu bakoranaga. Yes, u Rwanda rero ntago ndumva ngiye rutabizira kuba umuntu yarakoranaga n'umuntu w'umwanzi warwo akaza kumuca inyuma akaza kuruha amakuru kandi y'ingenzi ku mutekano w'igihugu. Bivuze ngo byavugwa uko bivuze ngo byagenda kose nta cyo u Rwanda ruhomberamo. Haravuga ngo ubwo twageraga mu ndege twese twari tunaniwe, ubwo abakozi bo mu ndege batangazaga ko twerekeje Kigali naramuvugishije kugira ngo murangaze atabyitaho, bahise baduha ibiryo n'icyo kunywa. Urumva ibyiryo n'icyo kunywa nde ayitagira ate asinzira. Pasteri niyo mungeri aba twavuga ngo yabereye Rusesabagina umuyuda. Yamusomye ku itama rwose. Umuntu utekereza kurwanya igihugu ajye menya ko inzego z'u Rwanda atari inzego ashobora gupfa guca mu jisho. Ikaze kuri mwese mukurikiye Bwiza TV. Muri uyu mwanya tugiye kwinjira mu kiganiro hirya no hino aho tubagezaho inkuru zitandukanye duhereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, mu biyaga bigari, Afurika y'Iburasirazuba, Afurika muri rusange, ndetse tugatera n'akajisho mu isi muri rusange. Uyu munsi ikita rusange kuri hirya no hino uyu munsi turi bwibande ku nkuru ziteye gute Denis? Yes, urakoze David. Uyu munsi turibanda inkuru ndi kubona isa nkaho igezweho muri kano kanya, ni inkuru ko Rusesabagina agiye gutangira kuburana mu mizi uyu munsi. Ni nyuma yaho ku munsi w'ejo nanone kandi hamenyekanye amakuru impamo y'ukuntu noneho yageze mu Rwanda, ukuntu byagenze byose n'uwabigizemo uruhare. Turagaruka kandi turajya no hakurya y'amazi tuvuye ku rubanza rwa Rusesabagina. Hari inkuru iherutse kugaragara y'uburyo ki perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yigeze gukoza isoni Sarkozy ubwo bahuriraga mu nama y'ibihugu 8 bikize cyane ku isi mu 2007. Yamukoreje isoni, abantu bagira ngo Nicolas Sarkozy asohotse muri iyo nama asohokamo ameze nk'umuntu wasinze, abantu bagira ngo yasinze ariko ari ihungabana yagize. No kuvuga ngo guhera ku mwaka wa 2007 abantu inkuru yakomeje kuvuga yuko umuperezida wabo yigeze kugaragara nk'uwasinze kuri kamera, ariko hari ikindi kibyihishe inyuma. Ari ikintu kibyihishe inyuma. Turaza kukireba nyuma rero mukanya twe gupfundura gaseke muri aka kanya. Noneho turasoreza he? Turajya no muri Centre Africa ejo. Amakamyo ya mbere yaturutse ku mupaka uhuza Centre Africa na Cameroon kuri wa mujyi wa Beroko uherutse kwigarurirwa n'ingabo za kiriya gihugu nyine zifashijwe n'iz'u Rwanda n'Abarusiya bagiye kubatera ingabo mu bitugu. Nibwo rero amakamyo menshi yaturutse ku mupaka yinjira ibanga inyuma aho umujyi wari umaze iminsi usa nkaho wanizwe nta kintu kiwinjiramo, hari ibibazo byo kubona ibyo kurya. Yes, ndumva ari ibyo by'ingenzi turi buce, ibindi twaza guhinira. Noneho rero tugarutse inyuma twagira ngo n'ubundi dutangize ikiganiro cyacu twifuriza abantu bakurikiye Bwiza TV umunsi mwiza, ariko kandi tunavuga ngo bakomeze gukora subscribe ari benshi. Mu bigaragara muri no minsi Denis harimo kugaragara ko abantu barimo kudukurikira atari bakeya. Kandi iyo ukoze subscribe kuri kakantu gatukura kuri screen yawe ushobora kubona n'inkuru twashyizeho, ukaba washyiraho like igihe ubona ikwiye like, ukaba washyiraho dislike igihe ubona hari kitagenda neza, ariko icyo kitagenda neza ukakivuga muri commentaire cyangwa icyifuzo cyangwa igitekerezo kugira ngo n'ubutaha tuzabone aho duhera, cyangwa se tuzabone uko dusubiza icyo wabyibajijeho cyangwa uko dukosora ibyo wadukosoye. Byose birashoboka. Tujye mu kiganiro twihuse. Twarimo tureba ku rukiko n'urubanza rwa Rusesabagina, ariko reka duhere ku ifatwa rya Rusesabagina. Denis, ngo ubundi hari ijambo umukuru w'igihugu yigeze kuvuga muri press conference bamubajije uko Rusesabagina yafashwe, aravuga ati yahamagaye nimero itariyo. Noneho
iyo nimero yamenyekanye ariko imenyekana atari mu mibare, imenyekana mu nyuguti. Urabona ushobora kwandika nimero y'umuntu ukandika uti ni wenda ni 0783 gutyo ukabyandika mu mibare, ariko noneho iyi nimero yanditse mu nyuguti, inyuguti zikoze amazina. Inimero rero Rusesabagina ahamagaye akisanga atariyo yamenyekanye, bihagaze bite? Nta yindi rero ni nimero y'umupasiteri bita Niyomwungere Constantin, ni umurundi ariko ufite ngo n'ubwenegihugu bw'u Rwanda n'ubw'Ububiligi. Yego. Ejo rero nibwo amakuru yasesekaye bavuga ukuntu buryo ki uno mugabo yaramaze kugutangariza ibinyamakuru nka Jeune Afrique na La Liberation ukuntu Rusesabagina yaje kugera uruhare yagize mu gutuma Rusesabagina agera mu Rwanda, asobanura ko ari ubutumwa yari yahawe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Yes. Yavuze rero ko yamenyanye na Rusesabagina mu mwaka wa 2017 bahujwe n'inshuti ye itavuga rumwe na leta y'u Rwanda iba mu buhungiro i Bruxelles. Icyo gihe ngo uyu musaza ashakaga umuntu umufasha guhura n'ubuyobozi bw'u Burundi. Uyu muvugabutumwa rero yashakaga ko Burundi bworohereza umutwe yashinze kugira ngo ujye ugaba ibitero. Umuvugabutumwa niko avuga ko Rusesabagina icyo yashakiraga abayobozi b'u Burundi ari uko bamufasha kujya guhubu inzira zo umutwe wa FRN ujya ugaba ibitero mu Rwanda ukoresheje ubutaka bw'u Burundi. None se igihugu cy'u Burundi ko gifite za ambasade mu mahanga kikagira n'abandi bantu wenda baba diplomate bakora muri ubwo buryo, ubundi uretse ko iyo nkuru uko turi komeze kugenda tuyibona, Rusesabagina yarambagije umupasiteri gute? Hari umubano wihariye yari afitanye se na Rusesabagina wa gicutu usanzwe, none akanamuheraho wenda ati wamfasha nibi? Yego, ngo ese uyu mupasiteri yari afite influence mu Burundi kugira ngo tumwemere, kuko inkuru nk'izi ngizi ntabwo rega ibintu byose byandikwa biba ari ukuri, zishobora kuba ari n'imitwe ya pasiteri nawe kugira ngo akore indi filime, kuko iyi nkuru imeze nka filime ko turi buyibone. Urabibona gute tubijyane muri ubwo buryo kugira ngo abakurikiye Bwiza TV bumve inkuru neza nabaryohere kandi twumve ko inasobanutse koko? Niyomwungere we no mupasiteri uvugwa we avuga ko yamenyanye na Rusesabagina muri 2017 ariko ngo bahujwe n'undi wari inshuti ye, inshuti y'uyu mupasiteri ariko nawe utavuga rumwe na leta y'u Rwanda. Ahubwo ikintu hano umuntu yakwibaza ni ukuntu leta y'u Rwanda yaje kwinjirira uno mupasiteri. Byumvikana ko yari asanzwe avugana n'abantu barwanya igihugu, ariko ikabasha kumwumvisha ko agomba noneho guhindura, ikamuha ubundi butumwa bushya bwo kuzana. Jewe icyo navuga muri aka kanya kugira ngo tukomeze kugenda dusesengura ino nkuru, kuko ntabwo twaza kwinjiramo cyane ngo tujye kuri context, ariko tutanatinze ku mazina les individus barimo. Donc hano kuko Rusesabagina we turamuzi na status yiwe turayizi, tumuzi muri filime, tumuzi nk'umuntu widekaraye ko ari mu bantu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Ariko none icyo ndashaka kumenya link wari witangiye mu kanya uvuga ukuntu yahujwe na Rusesabagina. Aho ngaho ntibimbuza n'ubundi kwibaza ngo ubundi se pasteri yinjira gute muri game nk'iyi ngiyi ya Rusesabagina? Urumva? Ikindi cya kabiri, hari ijambo bita ubuzare mu Kinyarwanda, no kuvuga ngo urukundo ruhambaye. Pasteri we yagaragaje urukundo na Rusesabagina, hanyuma se kuba inshungu y'u Rwanda yo atari n'umunyarwanda ku intera ya mbere yitwa umurundi akanabikora mu Kirundi, ibyo ngibyo bihurira hehe? Ibisi imitwe koko? Sinzi rero nabyita imitwe, ariko ngewe ikintu mbona nuko uno mupasiteri wundi leta y'u Rwanda niwe yabanje kumenya mbere, imukurikiranye isanga avugana n'abo bantu barwanya ubutegetsi bw'igihugu. Ni ukuvuga ngo nawe asa nk'aho yari yafashwe. Okay. Kuko haraho nakomeje nanjye nginze kugira hano muri iyi nkuru, nza kubona yuko uyu mugabo, uyu mupasiteri ashobora kuba hari igihe yigeze guhatwa ibibazo n'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda. Rwasaga wenda n'abamubaza bati ese koko uriya muntu muganira bimeze gute? Ariko noneho nitugera aho ngaho kandi rumaze kumufata ruramurekura, nitumara kugira aho ngaho turibaza ngo kuko ntabwo u Rwanda rwari ruzi icyo nise ubuzare, urukundo ruhambaye, ese ruri muri context, rufite rushimangiye gute hagati ya Rusesabagina n'uyu mupasiteri kugira ngo rumwizere, rumugire intumwa, rumugire intumwa yo kubaha amakuru. Urumva? Kuki batuvaga asaba ko amakuru u Rwanda rurimo guha umupasiteri yayaha Rusesabagina?
buriya rero inzego zibishinzwe cyangwa inzego z'iperereza buriya zifite imikoranire, zifite ukuntu zikora. buriya ntugire ngo nawe bapfuye kumwohereza gutya gusa ngo genda ukore akazi. buriya hari ikintu ku ruhande nacyo baba bamuziho cyangwa baba bamufashe bakamubwira ati ubu butumwa nutabukora nawe hari ingaruka izi n'izi zishobora kuba. none se ukabwira yuko ubundi gukora ubutumwa kuriya erega ibi tujye tubivugaho. urabona nk'ubu ngubu wenda ashobora kuba arimo kwigamba iyo mission yakoze. ni n'ikintu kwanza tutarinjira muri iyi nkuru nge nabanza kunegura, sibyo? kuko impamvu mbaza kukinegura ni iki ku giti cyanjye, ariko nawe uramubwira uko ukibona. abantu bakoze mission nk'izi ngizi ziremereye, kuko iyi nkuru y'ifatwa rya Rusesabagina ni inkuru ifite uburemere mu buryo cyangwa buriya, bwaba mu buryo bw'amategeko bwaba mu buryo bwa diplomasi, urumva? kuko icyo abantu bita twakwita kuyobya indege, uretse ko twaje kubona ko nta n'ubuyobe burimo turabireba mu kanya, ni ikintu abantu bagomba kuvuga bitonze. none se uyu mupasiteri niyo Mwungeri niba atari filime no gushaka nawe gukina filime ngo abigihangange, urumva? kuko kubibona mu itangazamakuru ntabwo bimpa uburenganzira bwo kubyizera ko ari ukuri. niba atari filime ashaka kwandika ngayihimbe ko yabaye umuntu kabuhariwe ukomeye wakoze ibintu ibi nibi, cyane ko nk'uko Rusesabagina yigeze kuvuga muri Hoteli Rwanda, ubundi akwabo yo kubigaragaza kuki bitakomeje kubibanga ry'ubutasi cyangwa ngo bibe byajya mu butabera bikaba bigeze mu itangazamakuru. operasiyo nk'iyi ngiyi ibirimo ibihe bigwi byo kwivuga. icyo kibazo rero buriya ndumva ari we wakigusubiza neza, nawe ubundi ngewe sinzi ukuntu nakigusubiza impamvu yaba yatumye ajya mu itangazamakuru akabitangaza. kandi Rusesabagina ari mu rukiko, ariko umenye ko hamaze iminsi twumva inkuru hirya no hino ngo inteko nshinga amategeko zo mu Burayi, Ubwongereza bikomeza kugaruka ku ifatwa rya Rusesabagina n'ibiki bashinja u Rwanda kumushimuta. maybe u Rwanda rwamuhaye uburenganzira baravuga ati okay, noneho shyira ahagaragara noneho kuri kuntu ibintu byose byagenze. wasanga rero hari ukuntu u Rwanda rubizi impamvu yaba yagiye hariya kugira ngo abazungu babone ko atigeze ashimutwa nk'uko bivugwa ko ahubwo hari akandi gakino kakozwe kugira ngo agere mu Rwanda. ariko uko icyo navugaga n'ubundi ino nkuru kuyisoma iragaragaza yuko u Rwanda rwamenye yuko uyu mugabo aganira na Rusesabagina, sibyo? kandi gusa ntago batubwiye ngo ni uyu mugabo waje kuvuga ati wa mugabo barwanya turaganira. ushobora gusanga harimo nka inkirizi ivuga ngo n'ubundi u Rwanda runeka abantu b'abaturage barwo, urumva, rukanamenya ibyo baganira n'abandi, n'urugero. ibyo byose n'ubundi ntago byoroshye ikibazo. ikindi cya kabiri, kuko nabyo byitwa yuko ujya ari ukuneka abaturage kandi ntago byemewe, uretse ko bidakuraho ubutasi ko bukora. noneho rero binabaye ari uyu mugabo waje kuvuga ati umugabo barwanya tumaze kuba inshuti niki, reka mbihera amakuru n'uva imigambi afite atari myiza. ibyo byo hamagara bya bibaye aferi hagati ya niyo Mwungeri na Rusesabagina. ariko ukuboko k'u Rwanda mu gutuma niyo Mwungeri gufata Rusesabagina kurimo kwigaragazamo. none se ubundi biroroshye iki ku kibazo urimo kuvuga kiri muri izo nteko z'i Burayi n'iki byose? okay, no gutanga amakuru, ariko ntibikuraho no muri context yo kuvuga ngo abantu bafashe umuntu bayobya indege baramufata. bitarimo birabyoroshye iki Denise? ikintu navuga ko cyabyoroshya nuko nyine yaragambaniwe, kandi yagambaniwe n'umuntu yita inshuti, umuntu bakoranaga. u Rwanda rero ntago ndumva ngiye rutabizira kuba umuntu yarakoranaga n'umuntu w'umwanzi warwo akaza kumuca inyuma, akaza kuruha amakuru kandi y'ingenzi ku mutekano w'igihugu. bivuze ngo byavugwa bivuze ko byagenda kose ntacyo u Rwanda ruhomberamo. ntacyo rwose, ntacyo mbona, ntacyo mu bigaragara ntacyo. so ubwo rero tukavuga ngo ariko kandi noneho twebwe tutagenda mu bintu bya diplomasi yo hejuru tukajya kubiturira nk'abaturage. n'ubundi wowe nanjye twibazaga ino filime ya Rusesabagina yagenze gute, ariko kuba yagiye ku mugaragaro n'ubundi abakurikirana inkuru abaryoherwa n'inkuru, kuba twamenye uko yafashwe uko yageze mu Rwanda nabyo ntacyo bitwaye Denise. ntacyo bitwaye. rero bavuga ko ngo byageze mu ntangiriro, reka nsubire hejuru gato ukuntu uno mupasiteri niyo Mwungeri yaje kugira uruzinduko rw'ivugabutumwa mu Rwanda. hari tariki ya 27 Gashyantare muri 2020. urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rumuta muri yombi, rumumarana iminsi 5 rumubaza iby'umubano we na Rusesabagina. aha tukira aho ngo baracyakomeza kuko kugira ngo ntuze hakomeza ijisho. iryo fatwa rya pasiteri niyo Mwungeri mu Rwanda ryaramenyekanye, uretse ko nta n'ihame ry'uko rimenyekana, ariko ryaramenyekanye mbere
dusanzwe turize ntaryo twari tuzi ibyo byose byamenyekanyije. urumva rero uwavuga yuko iyi nkuru isa nkaho wenda hari ubu bifate ko ari incurano ntabwo yabeshya, kuko niba uyu mupasiteri yarigeze gufatwa akagirirwa icyizere atanaburanishijwe, urumva kandi afite dosiye iremereye imeze gutya, akayisubirana i Burayi akajya gukora misiyo, bamwe babona ko ibi bintu ari ugucura iyi nkuru atari ukuri, ahubwo pasiteri yari akwiye kwitwa maneko w'u Rwanda kurusha yuko yaba yakwitwa pasiteri niyo mungeri nyine. Ariko ino nkuru irasobanutse. Oya, yarafashwe, yatawe muri yombi. Yafashwe nande se ubwiwe niki? Ni inkuru tubona amahanga nawe rero, ariko nawe naho wabona ubinyomoza, kuko abantu benshi bafashwe, abantu benshi bafashwe tukunze kubibona kuri Twitter, bati twafashe kanaka, twafashe Damange, twabibona kuri Twitter, twafashe gutya na gutya na gutya. Urwo rwego ahubwo bavuga ko ari inzego z'ubutasi zamufashe, ariko urwego ntabwo ubundi riba ari urwego rw'ubutasi, urwego rw'ubugenzacyaha ariko rushobora kuhabwa tipu no inzego z'ubutasi. Nase ko wumva niyo mwongera atabaga mu Rwanda, urumva barabwiwe n'iki ko nagera mu Rwanda akwiye kumufata. Hari izindi nzego ziba zabigizemo uruhare, ntabwo yari ari mu Rwanda uyu nguyu. U Rwanda yafashwe ari uko ageze mu Rwanda, iramufata. Nibwo yamubajije ibyo na Rusesabagina. Ubwo rero noneho Rusesabagina bahamagaye nimero itariyo, donc abashatse ubucuti kuri uyu mugabo niyo mungeri. Ndetse niyo mungeri uyu mugabo ntabwo yoroshye. Uzi ko uko usoma iyi nkuru, komeza no muri soma iyo nkuru, uraza kubonamo yuko n'ibikoresho nk'indege, hoteli yararagamo byose byishyurwaga n'umupasiteri. Iyi game ntabwo yoroshye Denis. Erega uyu mugabo ntabwo yoroshye ku mugani wawe, kuko ni afite runo rusengero rwitwa Gosheni Holy Church, niwe fondateri warwo, kandi rukorera ahantu henshi cyane ku isi hatandukanye. Mu Rwanda se rurahari? No mu Rwanda rurahari. Ko ntarabona idini bita Gosheni. Icyo nzi cyo rufite ahantu henshi rukorera, kandi amatorero urabizi David, amatorero yinjiza akayabo. Ni business nk'izindi zose ujya wumva. Ariko bikiri ahangaha nta nubwo twavuga twajya kureba mu bushobozi bw'imari y'umupasiteri, ahubwo twanavuga ko muri deal yari yahawe n'amafaranga yo gukora ibyo byose. Nabyo birashoboka. Oya, ntabwo birashoboka, n'ibintu byumvikana, kuko aho ngaho yari yageze mu kazi, yari mu kazi. Nuko rero pasiteri niyo mungeri twavuga ngo yabereye Rusesabagina umuyuda. yamusomye ku itama rwose. Ntababihakana. Ntabwo biba byoroshye burya rero, ntabwo iby'ubutasi tuba tubizi, ariko uko bigenda urumva ko kugira ngo umuntu afatwe, izi ni inkuru ngufi, ariko ugiye mu mateka ukabijyamo ukabiva umuzingo, ukaba imyaka igeze kuri nishize, yakina muri filimi iryoshye. Muri makeya ikintu twavuga hano ni uko inzego z'umutekano z'u Rwanda ni inzego zo kwitondera, si inzego zo gukinisha. Umuntu wese mbese utekereza mbese kurwanya igihugu, ibyo twigeze kugarukaho mu kiganiro cyashize, umuntu utekereza kurwanya igihugu ajye menya ko inzego z'u Rwanda atari inzego ashobora gupfa guca mu jisho uko yashaka. No nkuru ukuntu imeze nka filimi, none ahantu habaye nk'ahansetsa hakantangaza. Urabona ngo bari ku kibuga cy'indege, ndibwira ari Dubai, banavuga ko i Dubai nabo bahinduye ikibuga, basa nk'abagiye ku bibuga bibiri by'i Dubai. Noneho ngo umupilote ngo yahagurukije indege, uzi ko hari ijambo y'indege ihagurutse ribanza kumvikana ngo duhagurutse ahangaha tugiye ahangaha. Muhano hagoye ngo pasiteri niyo mungeri, ku buryo yapfukiranye Rusesabagina ku buryo atumva iryo jambo rivuga u Rwanda. Buriya ntabuze amagambo yahise amusukiranya menshi cyane ku buryo mu matwi ye atabuze kumva pilote. Ni ukuvuga ngo hano reka tuhasome ukuntu babivuga. Haravuga ngo ubwo twageraga mu ndege twese twari tunaniwe, ubwo abakozi bo mu ndege batangazaga ko twerekeje i Kigali, naramuvugishije kugira ngo murangaze atabyitaho. Bahise baduha ibiryo n'icyo kunywa. Urumva? Ibyiryo n'icyo kunywa. Undi ahita agira ate? Asinzira. Reka turebe ko kubera ko abakozi bo mu ndege batari bazi imipango yanjye, kandi bashoboraga gukomeza gutanga amatangazo ko tugiye i Kigali, nabwiye ko inshuti yanjye naniwe kandi ikeneye kuruhuka, kandi koko Rusesabagina yaje gusinzira. Duhereye ku ijambo ibiryo, tujya ku ijambo icyo kunywa, kugira ngo Rusesabagina atumva za mikoro z'indege zivuga aho indege ibigiye. None se kuri ibyo kurya ibyo kurya n'icyo kunywa byahise bisinze, bishobora kuba byahise mugusha ivutu cyangwa urumva ko pasiteri nyine nawe hari akantu yakozemo kagatrike gakeya. Kuki se watasinziriwe? Ntabwo bari bahagurukanye, ntabwo yarananiwe, ahubwo si ibyo kurya biza gusinziriza n'abapilote, urumva, bagasanga indege yabuze ahigwa. Gusa icyo ikigaragara cyo ibi byo kurya byasinzirije Rusesabagina da nuko
ngarasinzira kuko aravuga ngo yaje gusinzira. Urumva ntabwo abasomyi cyangwa abakurikirana kuri TV ari abana, aka gakino k'ibiryo bisinziriza nabyo urumva ko katoroshye. Ngo indege rero ngo yaje kugwa i Kigali, Rusesabagina ngo arakanguka yibwira ko ageze i Bujumbura, nuko ngo yasanga ari mu maboko ya Ribuda bamuhata ibibazo. Sijye wahera hahera Rusesabagina. Nuko yageze mu Rwanda rero uyu munsi akaba urubanza rwe rwatangiye. Nta bintu byinshi turabonaho, nyine nibwo rugitangira. Ni urubanza gusa rugiye kuba mu gihe inteko y'ibihugu byunze ubumwe by'Uburayi isaba ko uyu mugabo yarekurwa. Inteko y'u Rwanda ariko yo ibyo ntabwo bikozwe. Gusa icyo navuga kuri iyi nkuru rero tusa nk'abagana ku musozo ngo dufate n'indi. Kandi mu kanya wigeze kuvugaho yuko wenda n'impamvu inasohotse hashobora kuba harimo ubushake bwa leta kugira ngo nibigaragara nk'ibihuha bikurweho, nuko n'ubundi hari abatekereza ko indege yayobejwe mu buryo bwo kuyobya indege. Icyo rero kikaba ari icyaha mpuzamahanga, kuyobya indege. Kandi ubitekereza gutyo yari atarabona umucyo, yari afite uburenganzira bwo kwitekereza gutyo. Ni icyaha leta itapfa kwikuraho ubundi kuba yarayobeje indege. Indege zigira amategeko ahambaye buriya. Noneho no kuvuga ngo rero icyo mbona aho ino nkuru yoroshya niba ari ukuri, aho yoroshya ibintu nuko Rusesabagina still uyu munsi context yifatwa ya Rusesabagina irasa n'ivuga ngo yavuye Dallas, urumva, aca Chicago, ajya Dubai mu buryo bwemewe, urumva, arongera avayo mu ndege igiye i Kigali itagiye i Bujumbura. Icyo kuyobya indege ngo gikuweho, kuvuga ko u Rwanda rwiruhukije n'abari bazi ku bintu byagenze. Ntabwo yababeshye rwose. Kuko niba indege yarahawe iyi jet barayivuga n'ubwoko bwayo, uzi ko buri ndege igiye kuguruka iyo linye ifashe bayiha nimero. Iyo nimero ikaba yanditseho Dubai Kigali, itanditseho Kigali Dubai Bujumbura, ndetse kuko indege uzi ko zigira na boîte noire, ndetse n'amajwi ya sinyari yatanzwe ngo tugiye i Kigali. Ese ubundi Rusesabagina yaza kumenya ko agiye i Kigali mu ndege, kuko urumva n'ubundi n'indege ijya kugwa yongera gutanga sinyari ngo tugiye kurandinga i Kigali. Ubundi yaza kubyumva yari kubigenza gute? Bari kurwanira mu ndege byari kugira gute? Byari byarangiye. Oya, twimagine, urabona kuva Dubai uza mu Rwanda unyura mu birere bitandukanye, no ku nyanja itukura za Sudani, ukaza mu kirere, kuko nta Sikari batwereka ko bakoze. Ubundi bwa Rusesabagina yaza kumenya ati ngiye i Kigali ataragera muri Ribu, maze bamwe bajya banavuga ngo yamenye ko ari mu Rwanda, ngabonye amazi yanditseho ukuntu izina ntashaka kuvuga kugira ngo naryamamaze. So ni filimi ikaze rero umuntu yavuga, ariko nuko bimeze kuri Rusesabagina. Reka tuze kureba uko urubanza ruzagenda, ariko hari dilema. Ubundi amakuru nk'aya ngaya y'ubutasi, kuko aya ni amakuru y'ubutasi kurusha ko twababona inkuru isanzwe, akunze kumenyekana nka nyuma y'imyaka 10. Turaza kumenya hano n'ahantu amakuru amenyekanye nyuma y'imyaka isaga 10 n'ingahe, urumva. Turaza kubibona mu nkuru yindi turi busozerezeho niba ntibeshye, cyangwa turi bukurikizeho. Ariko icyo navuga cyo nuko kuba n'aya makuru amenyekanye kare ni byiza, nubwo yagombye gutwara igihe kirekire agakomeza kubikwa mu bubiko. Hari icyo bifasha opinion generale ko abantu bumva ibintu n'iki byose. Ikindi twavuga tutarasoza ino nkuru nuko wigeze kuvuga ngo ubutasi bw'u Rwanda n'iki bintu byose. N'ubundi mu burere mboneragihugu dukoreraho, ndabonamo ibintu bibiri. Ndabonamo ko kuba uri umupasiteri ukaba winamaneye ukomeye muri ubu buryo bifite ikintu bisobanuye ku bijyanye n'uburere mboneragihugu. Ikindi cya kabiri no kuba waba uri umupasiteri, waba niyo mwongeri, waba nde, ukavuga uti iyi migambi aba bantu barimo niyo gusenya igihugu, sibyo, reka mbatange. Burya nabyo nta kintu biba bitwaye, nubwo byabamo riske, ariko nta kintu biba bitwaye. None se hari n'abo bikora kandi bagiye gusenya, kandi ari abo bantu bita abapasiteri. Mbega biratwereka ko iyo pasiteri niyo mwungeri ataza kumvira inzego z'ubutasi z'u Rwanda ngo zimusabe gutanga amakuru ngo yatanga no kuzana Rusesabagina, n'ubundi yashobora gukora ibindi bintu biri contre n'ibi ngibi. Iki ni ikimenyetso cyerekana rero yuko abantu bitwa abihaye Imana, kuko nta iyi reputation pastor ari buyikureho. Abantu bihaye Imana bari mu bantu bakora utukoryo n'udukino muri politike mpuzamahanga, ntabwo yababeshye. Ntabwo wabugiye kure y'ukuri rwose. Aribyo duhora tuvuga tuti rero, kuba wumva ijwi ry'umuntu pastor akubwiriza, kuba wumva ijwi ry'umuntu witokana akakubwiriza, ese na activiste runaka, reka da wowe gira ubwenge bureba kure, kuko nubwo iyo Rusesabagina aza kugira amakenga nk'ayo rubanda nkanye nanjye nagombye kugira kubinzengurutse, hari cyari kumuviramo, uretse ko nta gihombo kirimo ku gihugu cy'u Rwanda. Ashobora kuba yaravuze ati inshuti yanjye ni pasiteri, ntago yamvamo ni umukozi w'Imana, nuko nyuma atazi ko nawe arimo aramukoresha mu bintu bitari byiza, akabyirengagiza, asanga yahamagaye nimero itari cyane. Kandi buriya nuko wenda game nk'izi tuzibona ziri hafi gutya,
ubu hari undi uzakubwira ati uwo Rusesabagina nawe ntabwo twari tumwizeye urumva ati nawe yari yagiye kumunga opposition yo mu Burayi urumva mission yararangiye buri yaratashye ugasanga yaba ari pasteur niyo mungere ari muri game yaba ari Rusesabagina hari abatekereza ko ashobora kuba nawe yari muri game nawe yishoje atashye Kigali asize amaze kubare kuko nk'ubu ngubu ku bantu ku mbuga nkoranyambaga naho bajya impaka bavuga bati buriya aba basankara bajyanye mu rubanza n'uyu pasteur nubwo biri mu mategeko tuzakurikirana ikizavamo bo ubundi bahuye batari kujya twe kubitindaho urubanza ruzabitwereka kandi ndabona uko ruzagenda bwiza.com na bwiza TV tuzabikurikirana twe kujya mu bintu byinshi rero giye biri mu mategeko tuzamenya ibyabyo ku buryo bwimbitse tuje ku nkuru yindi rekurikiyeho. Yes, reka rero tujye ku nkuru ya Centrafrique aho wa muhanda ubundi Centrafrique twavuze ko ifite kapitale n'umwe mu mijyi ikomeye cyane Bangui isanzwe igaburirwa ihabwa ibintu byose bikenerwa biturutse mu gihugu cya Cameroon ku cyambu cya Douala bikavuga ko rero yuko koridori ifasha ya provisiona ibyo kurya ibintu byose bitandukanye ibikenerwa muri Bangui ikomeye cyane izwi cyane ari koridori iva kuri Cameroon ikazi gaca birumvikana umuhanda ufite ibirometero byinshi bisaga igihumbi niba ntibeshye ikagera Bangui uwo muhanda warumaze amezi atari make yufunze ndetse bivugwa yuko mu mujyi wa Bangui ibintu byatangiye kuyagara ibikoresho byatangiye gushira ibikenerwa byasaga nkaho wari umwe mu mugambi warwanya ubutegetsi muri Centrafrica wo kubuza umwuka n'ubuhumekero umujyi wa Bangui inkuru nziza rero tugiye kuvuga ikabivuga ngo Kidenis inkuru nziza ihari rero nuko amakamyo agera ku 1500 arimo ibicuruzwa bigiye bitandukanye yari yaraheze ku mupaka nyine wa Cameroon na Centrafrica ejo yabonye uburenganzira none ava mu mujyi wa Bereko umujyi nyine wegereye umupaka na Cameroon uherutse kubozwa n'ingabo z'iki gihugu cya Centrafrica zifashijwe n'abanyarwanda n'abarusiya ayo makamyo rero ejo yabashije kubona uburyo ava ku mupaka yinjira mu gihugu imbere yerekeza mu murwa mukuru yamaze kugera se kuri Bangui cyangwa sinzi niba yarageze gusa amakuru ejo yarari no ko izi modoka zari mu nzira zije zicungiye umutekano ukomeye imodoka 1500 amakamyo bumva ko ni ibicuruzwa byinshi cyane bivuze yuko umujyi wa Bangui ugiye kugera ubuhumekero muri no minsi kandi abaturage ba Bangui bakagiye kubona ibyo bakeneraga batashoboraga kugera ariko se noneho nkibaza ino operation yo gutwara ano makamyo ava ku mupaka wa Cameroon za muri Bangui ntago ari operation ya mbere ihambaye hari operation hashize nk'imyaka igeze kuri 6 niba ntibeshye yigeze gukorwa n'ubundi n'abasirikare b'igihugu cy'u Rwanda bo muri MINUSCA aho radio BBC ndibuka mu ijwi rya Kassim Kayira wari umunyamakuru wayo yavuze ko ari muri operation yikurikiraniye n'amaso itari yoroshye yabaye muri mirwano ikomeye cyane ariko igasozwa n'ubundi amakamyo akarinda agera Bangui nta mushoferi ugize ikibazo nta n'umusirikare w'u Rwanda uhatakarije ubuzima ariko ngo ndetse inyeshyamba ngo zarayamanitse ndetse amafoto uko yabigaragazaga zamanitse amaboko ngo ziravuga ngo ingabo zihuye nazo ngo ntago ari ingabo ngo zisangwa zibona muri kariya karere birashoboka cyane ingabo z'u Rwanda aho zigeze hose zirigaragaza uribuka no muri Darfur ibintu zakoze abajanjawidi bakavuga ati nabo barayamanitse ariko tukigera aha ngaha tukibaza ngo none se uko ukomeza kureba iyo nkuru urabona icyo ari ikintu kiza gukemura ikibazo ni for tout ku buryo inyeshyamba zitari bwisubize uyu muhanda ese ubundi byagakwiye yuko niba ino koridori ariyo kiriya gihugu iriya kapitali kesha ibiyitunga n'ibiyifasha byakwiye ko ino koridori irindwa ku buryo buhoraho reka nguhe urugero urabona mu 1990 niba ntibeshya n'umunani kuzamura gutyo igihari intambara y'abacengezi mu karere k'amajyaruguru n'uburengerazuba bw'u Rwanda kimwe mu bintu nibuka nuko umuhanda Nyabugogo Musanze Rubavu uriya muhanda ntabwo wigeze n'umunsi numwe usiba gukora nubwo hari intambara zikomeye habagaho ibifaru byaturukaga za kwa Nyirangarama bikagenda bigaherekeza imodoka zikagera Musanze ibifaru bya Musanze bigaherekeza imodoka bikagera za Byangabo no gutyo gukomeza gutyo none se ino politike u Rwanda rwakoresheje n'izi ngamba za gisirikare n'umutekano yo kurinda uriya muhanda kuko rufitiye akamaro umujyi wa Rubavu n'umujyi wa Goma by'umwihariko ntabwo ino politike yakoreshwa buriya muri Centrafrica ibi bintu bigahoraho umuhanda ukabanyabagendwa ukanarindwa noneho apana gukoresha mobile force urumva bakoresha force ziri positioned ku muhanda uyu muhanda ugakomeza ukagendwa mu buryo buri permanent yewe byose hakurikijwe kuntu umujyi wa Bangui warumerewe muri iyi minsi ndumva barakweyemo isomo batashobora kongera kwemera ko inyeshyamba zongera kubafungira amayira ngo
buze urujya n'uruza rwahahiraga umurwa mukuru. ibyo byose bagomba kugira ikintu bakora, kandi reba koko u Rwanda ruriyo rushobora kubagira inama ati iryo kosa nimuzongere kurikora, mujye mukora ibishoboka byose ariko namwe mwisigarize inzira yo kujya guhaha. ibyo byose buriya bagomba kugira ikintu bakora bakahongera umutekano ku buryo inyeshyamba zizajya zifata ahandi ariko ahantu habagaburira zikajya zikoraho zikababwa. cyane cyane ko ejo ikinyamakuru Jeune Afrique cyatangaje inkuru nziza igaragaza uko imbaraga perezida wa Angola arimo gushyira mu kijyanye no gushaka ukuntu aba bantu baganirira. Ubu hariho intumwa zihariye za Angola zirimo kuzenguruka mu makapitali akikije Central Africa, kandi uko nasomaga iyo nkuru byagaragazaga yuko izo ntumwa zitajya mu bihugu gusa, zirimo no kwa approachinga ba François Bozize bafite n'ukuntu batangiye kuvugana, ku buryo wavuga yuko uko izi ngamba muri defense zirimo gushyirwamo imbaraga muri Central Africa, ariko no ku ruhare rwa politiki na diplomasi ntabwo bicaye ubusa. Bigaragaza ko ibi tuvuga ngo gushyira amapozisiyo kuri uyu muhanda, ubundi icyagatanga umuti urambye ni icyuko n'ubundi abantu bari muri anje politiki ya Central Africa bumvikana. Erega iyo waba Bozize waba nde, tujye tuvugisha kuri Denis, Bozize yunguka iki? Yego ni sabotage ndabyemera, kuba abaturage babura ibyo kurya muri banki, nta kuntu bakora politike ariko abaturage, abana bari muri banki, abaturage bafite amahoro. Ubundi cyo gipindi kiza cyatuma n'uwitwa inyeshyamba yumvikana neza, kimura ibibazo byose bihari, bakicara hamwe, ibyo byumvikanaho bakabyumvikanaho, kandi n'ibyo batemeranya bakemeranya kutabyemeranya, ariko nabyo bakabyemeranya. Bakavuga ati ibi turabyemeye ariko ibi si tubyemeye, ariko reka turebe inyungu noneho z'igihugu muri rusange. Binavuze ngo ushobora kuba uri umutwe w'inyeshyamba uvuga uti ngiye gukoresha politike yo gusabota kapitali nk'uku nguku. Iyo sabotage ukoze kuri kapitali yanzara yisha abaturage, za ntambaro bahozamo banazirambiwe, ukaba uzi ko ari turufu ya politiki wakoreshaga wangisha abaturage ubutegetsi, ariko bikanarangira nawe batagukunze. Birashoboka. Urumva rero nibiri ku nyungu z'inyeshyamba, biri no ku nyungu za leta ko bakwicara buri umwe wese kuko urumva na ari kanje Touadera atagiye muri ubwo buryo, nabwo kuko cyakiri inyeshyamba zigamije cyo kumwangisha abaturage bishwe n'inzara, bashonje, babuze ibyo kurya kubera ko amakamyo yabaheze hehe, nabwo nta nyungu yabafitemo nayo. So rero tukiva muri Central Afrique tusoreze ku nkuru ivuga ngo iki Denis. Hari inkuru ejo nayo ndi gusoma kuri bwiza.com y'ukuntu perezida w'Uburusiya Vladimir Putin muri 2007 ubwo yari yahuriye na Sarkozy wari umaze igihe gito agiye ku butegetsi, babyibuka ko yatangiye manda ye ya mbere muri 2007, ukuntu bahuriye mu nama ya G8, ariko mu kiganiro bagiranye awikro cyangwa se mu muhezo bari babiri, baganiriye amagambo akomeye cyane, ariko hazamo n'ibintu byo gukangana ngo birangira Nicolas Sarkozy atewe ubwoba ku buryo yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru. Nyuma y'icyo kiganiro bakabona arasa nk'uwasinze kandi ari ihungabana. Gusa tutagera aho ngaho twagira ngo wenda duse n'abavuga ngo big up ku itangazamakuru ryagaragaje ino case, kuko urumva 2017 kugeza na 2007 nako niba ntibeshye hashize imyaka igeze kuri 14, sibyo? Nukuvuga ngo mu mitekerereze ya media yitangazamakuru ryo muri France ndetse no mu itangazamakuru ry'isi muri rusange ariko n'iry'Uburusiya, abantu bakurikiranye iriya press conference cya kiganiro n'abanyamakuru cya perezida Sarkozy yagejeje ku banyamakuru, bakabona attitude yari afite, ukuntu yahuzaguritse, ukuntu yavugaga dedemanga, ukuntu yavugaga karaga intugu byamucanze, bagize ngo Sarkozy udasanzwe ngo asoma ku gasembuye, babona ko uyu munsi yabaye agasogongera adasangwa agasogongera, akaza kubwira abanyamakuru ibintu bidahuye. Kuko usesenguye iriya video y'iya press conference, araza aho guhikaza abanyamakuru agatangira kubabaza ngo murashaka kumbaza ibiki, ngo mumva mushaka kumbaza ngo mashaka ko mbivuga iki, kandi nta kintu bamubajije. Sarkozy rero yahamutse, ariko ngo watubwira ijambo ngo Putin ngo yamubwiye ngo bari mu nama y'umwiherero ngo rikamuhahamura ngo byagenze gute. Somero rwose nta kibazo, reka nyisomeye uko yakabaye. Nicolas Sarkozy wari umaze igihe gito nyine atoreye kuyobora Ubufaransa muri 2007, yaje kujyana ikiganiro na mugenzi w'Uburusiya Vladimir Putin ubwo bari bahuriye mu nama y'ibihugu 8 bikize ku isi. Ibiganiro byabereye mu muhezo, ariko birangiye biba ngombwa ko perezida Sarkozy ajyana ikiganiro n'itangazamakuru ku byo yaganiriye na mugenzi we. No kuvuga ngo cyari ikiganiro unilaterale, ntabwo ari kwa kundi baza kuri high table ari abaperezida. Yaje cyari cyabo babiri, abanyamakuru basetinga kamera, basetinga amamikoro, biteguye kubaza perezida. Akinjira rero batarazamuna n'akaboko kwa kundi bijya bigenda,
ati mwundi mwebwe mushaka kumbaza iki. ubwo nyine n'inyuma yo kuganira na Putin muri cya asohotse muri sale baganiriyemo ari babiri ngo yagaragaje imyitwarire idasanzwe asa nk'uwabize ibyuya adahagaze hamwe ubona adashikamye ngo abanyamakuru batangazwa n'iyo myitwarire bamwe bayitirira ko yaba yari yasomye ku gasembuye ka vuduka urabona ko nyine yari yahuye na Putin vuduka ikorerwa mu Burusiya bavuze ati buriya Putin yamaye kuri ka vuduka tu ngo nyuma y'imyaka rero hafi 10 muri 2016 ngo nibwo impamvu ya nyayo y'iyo myitwarire yaje gushyirwa ahagaragara n'umunyamakuru Nicolas Henin wa France 2 ari mu ijoro ryo kuwa kane mu kiganiro cye cyitwa 20h55 le jeudi kiba kuwa buri wa kane icyo kiganiro ati baganiriye ikibundi Sarkozy na Putin icyo gihe byagenze gute ikintu cyahamuye Sarkozy kigatuma asohoka biri byuya ategese intugu ndetse ayuka n'abantu byagenze gute se bakimara kwicara Sarkozy niwe watangiye abwira Putin ati ubu rero tugiye kuvuga ku bintu bishobora no kukurakaza nta kintu duhisha amagana y'imfu muri Chechnya kuri nje ntago byemewe atangira kumuha amasomo ati umunyamakuru w'umurusiya Anna Politkovskaya wishwe kuri nje ntago byemewe yampaye nka rero Putin nawe umuriro watse ubwo noneho ngo Perezida Putin yari amuteze amatwi yicaye arabanza aramwitegereza nyine acecetse acishamo akanya k'umutuzo arangije abaza Sarkozy ati ni byiza urarangije Sarkozy nawe ati yego rwose ndarangije noneho Putin arangije aramubwira ati rero reka ngusobanurire urabona igihugu cyawe kingana gutya yamusobanurira uko yamwerekaga nahoze mbibona kuri video yarabanje amuhingiro yabaye nk'ukoresha batterie didactique donc akoresha uburyo aravuga ati igihugu cyawe abakurikiye Bwiza TV rwose mukurikira neza ibiganza bya Denis bimeze ngo cyari kimeze gute ati igihugu cyawe kimeze gutya. À plusieurs reprises, le président français s'est permis de critiquer la politique de Vladimir Poutine. Le président russe n'a jamais réagi à ces attaques, mais lors d'un tête-à-tête, Nicolas Sarkozy va lui en donner l'occasion. Nicolas Sarkozy, très sûr de lui, commence à dire « Avec moi, on va parler des sujets qui fâchent, il n'y aura aucun sujet tabou. Les centaines de morts en Tchétchénie, pour moi, c'est inadmissible. Ania Politkovskaya, la journaliste russe assassinée, pour moi, c'est inadmissible. » Vladimir Poutine, écoute, commence par juste laisser parler Nicolas Sarkozy. Il l'observe et il laisse un temps de silence. Un temps de silence qui d'ailleurs installe une certaine gêne. Et puis il prend un air un peu narquois et lui demande « C'est bon, t'as fini là ?» Sarkozy « Oui. » Bon, alors je vais t'expliquer. Tu vois, ton pays, il est comme ça. Mon pays, il est comme ça. Alors maintenant, de deux choses l'une. Ou bien tu continues sur ce ton et je t'écrase, ou alors tu arrêtes de parler comme ça et tu verras, tu viens juste de devenir président de la France, mais je peux faire de toi le roi d'Europe. On m'a juste dit que son discours était ponctué d'insultes, de propos humiliants, de façon à vraiment imposer sa volonté à Nicolas Sarkozy. Et Nicolas Sarkozy va être juste éberlué. Il n'en vient pas. Et Nicolas Sarkozy va avoir du mal à s'en remettre. Il est encore sous le choc de cette conversation lorsqu'il se présente à sa conférence de presse. Mesdames et messieurs, qu'est-ce que vous préférez que je réponde aux questions? Alors, y a-t-il des questions? Dans la salle, tout le monde s'en rend compte. Et les journalistes s'amusent à penser que la rencontre avec Vladimir Poutine a été un peu trop arrosée de vodka. Les commentateurs de l'époque avaient oublié que Vladimir Poutine, lui, ne boit pas ou pratiquement pas, et Nicolas Sarkozy non plus d'ailleurs. On a eu cette interprétation sur la soi-disant ivresse de Nicolas Sarkozy, alors qu'il était en fait simplement KO debout
du fait de l'humiliation que venait de lui infliger Vladimir Poutine. Nous avons évoqué tous les sujets, la Tchétchénie, la journaliste, les droits de l'homme, les droits des homosexuels. Nous l'avons fait calmement, sereinement, mais je l'ai fait sans aucune agressivité. icyanjye kimeze gutya aratazura kabisa Akaboko. ati mbo ufite amahitamo abiri rero urakomeza uvuge gutyo ibyo bintu uri kumbwira ngo usenye cyangwa se aho gukomeza kuvuga gutyo urekera gukomeza kuvuga gutyo maze uzarebe ati wowe umaze kuba nibwo ukimara kuba perezida w'Ubufaransa ariko mfite ubushobozi bwo kuba nakugira umwami w'Uburayi ni ukuvuga ngo yabwiye Sarkozy ko nakomeza kugenda ku Burusiya cyangwa se kuri politiki ya Putine ashobora kumushwanya gusa ashobora kumugira kumusenya ese rwose. yavugaga kumusenya answa cyangwa avuga gusenya Ubufaransa uyirebye ariko Njye nkurikije- Sarkozy yatanze urugero ku bunini bw'ibihugu Yes, ntabwo nkurikije- yavuze ngo Sarkozy rero urabona ngo uri umugabo unanutse wenda ngo agenda abyibushye ubu turabikura ku ma individu Yego. yavuze ati la France est comme ça alors la Russie est comme ça donc France ingana gutya ariko nawe ucunge neza nawe urebe ubunini bw'Uburusiya ati nagusenya rero nagusenyeramo rwose mo hagati na hagati nkakuburisha neza ese Denis ari wowe Putin abwiye gutyo kuko ingero ziri fizike yamuhaye nawe waziho urebye ku makarita koko uretse kwenda ubuhangaje bw'ibihugu biterwa ku makarita ubundi wowe urumva Sarkozy utekereza ko n'ubundi video yabigaragaza yarimo gukanaguzwa gutsa mubwira gutyo Sarkozy ibyago yahuye nabyo ibyago ni icyo ngicyo ubundi icyo kibazo yahuye nacyo yari mushya azi ko ayoboye igihugu cy'Ubufaransa igihugu cy'Ubufaransa nacyo uzi ko atari igihugu cy'agafu kivugwa ni super puissance kandi icyo gihe muri za 2007 Uburusiya buriya nabwo bwari bukiva muri bya bibazo by'ubukungu bwasizwemo na Nuzana wa mu president ba Gorbachev n'abandi batanga uyu nguyu Nuzasimbuye yasimbuye ni Medvedev wa musinzi wa mugabo w'umusinzi Russia yigeze kwibigwa n'umusinzi cyane uwo Vladimir yasimbuye muri 99 ndamwibagiwe gato yananjye turaza kumugarukaho nyuma wenda nitumwibuka Uburusiya bwari bukiri mu bibazo by'ubukungu ariko mu myaka 7 yari ishize hari intambwe bwari bumaze gutera ariko Sarkozy nyine yumva ko Ubufaransa bukiri hejuru ngo yari afite icyizere we yazanye ijabo n'ijambo aravuga ati reka nkubwize ukuri we Putin urabona ejo ndara umunyamakuru wapfuye biriya bintu ntago ari byo ikindi cya kabiri urabona umurimo wo gukora muri Chechnya kuko Russia yari imaze iminsi niba ntibeshye ikoze ibintu bitoroshye cyane muri Chechnya yarabombardaga naho nuko wenda tutagaruka ku kiganiro cya Putin ku giti cye Putin kugira ngo afatisha abarusiya buriya ngo nawe yari utuntu tw'udukuryo yagiye akoresha kugira ngo bamwemere yigaragaze mbese nk'umuntu ubafitiye akamaro cyangwa umuntu bakeneye icyo wenda ni ikiganiro twazashakira umwanya wacyo ariko nuko rero uwo mugabo Sarkozy atangira guhirimbana ngarimo kuvuganira Uburusiya n'iki byose Putin mu magambo yenye aravuga ati mva rero ati ubundi ku busanga urabona wowe Putin we nta bintu byinshi we yahise amusenyera aho ngaho hano harimo ikintu tutagomba kwirengagiza ikintu gikomeye cyane bavuga ko Putin yakoze tujye dukurikirana ijambo kurindi ngo yakipinza silent yarabanje aratuza mbese yaramwumvise ubundi aratuza aramwitegereza urumva ubuhanga bwa Putin abanza atekereza ibintu amaze kumubwira n'ikintu agiye kumubwira aramureba aravuga ati rero ikintu cyo utaruzi cyo nagusibanganya kwa kundi nkweretse atariko rero ubundi unitwaye neza ntukomeze kuzana amagambo nk'ayo ngayo twabana neza ariko nkanaguhindura umwami w'Uburayi kuko France ntago ihagije bityo rero tugiye ku kiganiro kuri press conference ya Sarkozy ngo byagenze gute rero nkuko twabivuze twabisomye ngo akimara gusohoka muri iyo press conference room
ngo yageze kuri kamera seti n'amamikoro n'iki byose nyine ushobora kureba iyo video ukareba ukuntu yitwaye yaraje utangira kubona atangiye kugira intugu gutya atangiye ati mwa banyamakuru ngo kandi mwasanga mufite ibintu mushaka kumbaza iki tumaze ngo nsubize iki ati ibyo navuganye na Putin twavuganye kuri Chechenia ati na wa munyamakuru ati rwose nitwaye neza ntago nigeze mukanga ariko ahisha ko we yakanzwe yarimo arihanagura mu maso ukabona ameze nk'umuntu urimo gutitira sasa rero umuntu dubaye nk'abagana ku musozo w'ikiganiro icyo umuntu yagaragaza harimo ibintu biri muri no nkuru nuko urabona hashize imyaka hafi 14 ibintu byagiye hanze mu myaka nyuma y'imyaka nk'icyenda cyangwa 10 byukuri banza ibintu bibera byutwe ngo behind the scene cyangwa behind the curtains nyuma y'amarido biba ari byinshi rero tujya tubona nk'aba ministre abayobozi mu byubahiro byabo baza kuri press conference bavuye mu biganiro bindi hirya bakaza gutangaza ibyo bumvikanye baza banaseka rwose niba banashwanyeho bari ntago umenya ko bashwanye ubanza hari ahantu nyuma y'amarido habera udukoryo twinshi byinshi cyane ariko se buriya ntihari nk'ikibazo wabaza umuntu neza agahita asohora nka pisto nabyo birashoboka kuko Sarkozy iyo aza kugira amahirwe nk'umuriro ugahita ubura ntiyirirwa asaba kuriya akavuga protocole ikavuga uti umuriro urabuze byari kumworohera cyane kuva icyo gihe Sarkozy yahise atinya umugabo bita Putin rwose rero yakoze udukoryo twinshi kuko bivugaga mu kanya byazaba na byiza yuko tuzafata umwanya hagije Denis tugategura ku dukoryo twa Putin kuva yavuka uko yakuze uko yabayeho uko yoherejwe mu ukuntu yakunze kumva yabinasi ubundi we ngo yifuza kuba James Bond ariko wo mu Burusiya uzi ko James Bond ari umwongereza we ngo yari afite intego yo kuba James Bond mu Burusiya ariko intego ze ntago zagezweho muri iyo myaka Repubulika Zunze Ubumwe za Soviet zirimo zirasenyuka nk'ikintu wenda muri aka kanya twazanarebaho twazareba niba nta icyo twakwenda nka skandale muri bene ibiganiro bya perezida niba nta handi bivugwa izo skandale zaba zarazigiye ziba ugasanga sagakoryo ka Sarkozy na Putin gusa tuzabira mu buryo bwa rusange ni nk'agaseke dupfundikiriye abakurikira Bwiza TV ndumva rero muri aka kanya Denis twafata umwanya wo gusoza niba nta kindi kintu wumva wakongera ku kiganiro tumaze ko cyo no hino reka dusoze n'amasaha yagiye dukomeze n'izindi gahunda za Bwiza TV bityo rero dukomeje kubashimira mwe mwakurikiye Bwiza TV muri aka kanya mukaba muri abakunzi bacu bakadasohoka mu buryo butandukanye kandi turabibona uko mukurikirana ibiganiro byacu icyo tubizeza natwe nuko tutazahwema kubagezaho ibyiza byinshi ibivugwa hafi ibivugwa kure amasesenguro atandukanye kuri politike societe n'ubuzima bwite bwa buri wese muri rusange ikindi kandi twababwira nuko Bwiza TV na kamera zayo ni iza buri wese turimo kubona abantu benshi baduhamagara abashaka ko bagira ikintu batangaza nabo bahawe ikaze kuri Bwiza TV Denis rero ndagushimiye ku mwanya mwiza wahaye no program yahinduye no mu gitondo reka dusabe abadukurikira gukomeza kudakura ijisho ryabo kuri screen zabo kuri Bwiza TV bakomeze gusubscribinga kandi banalikinga byose na comment ngiyewe rero wariwe ikiganiro ndi David Eugene Marshal na mugenzi wanjye Denis Sengiyumva ubwo nakagaruka ciao Mesdames et messieurs, je vous demande de bien vouloir excuser mon retard qui est dû à la longueur du dialogue que je viens d'avoir avec M. Poutine. Qu'est-ce que vous préférez, que je réponde aux questions? Alors, y a-t-il des questions? Allez-y. Oui, allez.